сумління і нідішу за тірізія. Урашака гусобанукірwa n'amahame ya kiliziya? Waba se ugishidikanya ku nyigisho kiliziya tugezaho? Tega amatwi ikiganiro. Tumenye inyigisho za kiliziya. Babyeyi nshuti bavandimwe mukuri iki kiganiro kuri Radio Maria Rwanda, nagira ngo mbanze mbasuhuze. Kristo Yesu akuzwe. Uyu munsi tugiye kuganira ku ngingo y'ingenzi igira iti duhinduke tuyoboke ijambo. Reka mbisubiremo, tugiye kuganira ku ngingo igira iti duhinduke tuyoboke ijambo. Mpitamo navuga ingingo y'ingenzi nuko nzi ko twese turimo kwitegura ya tariki ngaruka mwaka ya 2028 Ugushyingo, aho twizihiza umunsi wa mbere Bikira Maria nyina wa Jambo yabonekeye ikibeho. Muri uyu mwaka rero tuzaba twizihiza umunsi ku nshuro ya 42, bivuga ngo bazaba hashize imyaka 42 umunsi ku wundi Bikira Maria abonekeye ikibeho. Reka nonye mbibutse uko byagenze ho gatoya. Ku munsi wa mbere w'amabonekerwa yabereye ikibeho tariki ya 28 Ugushyingo, Alfonsina agikubita amaso Bikira Maria yahise amubaza ati mugore uri nde? Uwo mugore wari umubonekeye yasubije adatindiganyije ati ndi nyina wa Jambo. Iryo zina ntiryari rimenyerewe mu iyobokamana ryo mu Rwanda, kuko ni izina ridasanzwe. Yewe na paruwasi ya Kibeho kuva yashingwa yeguriwe Bikira Mariya umubyeyi w'Imana, ariko ntibavugaga ko yeguriwe nyina wa Jambo. Nubwo muri rusange bivuze kimwe. Kuba rero Bikira Mariya mu kwimenyesha Alfonsina yari yiyeretse yarakoresheje izina ritari rimenyerewe mu bisingizo bye, nuko hari ubutumwa yashakaga gutanga akoresheje iryo zina risanzwe ariko ritakoreshwaga cyane. Mu by'ukuri kuvuga ngo ndi nyina wa Jambo biratwereka ko Bikira Mariya yashatse kutwibutsa ubutumwa bwe mu mateka yo gucungurwa kwa bene muntu. Nyina wa Jambo ni izina riduhamagarira kugaruka ku iyobera ryo gucungurwa kwacu. Kutwihishurira akoresheje izina nyina wa Jambo, Bikira Mariya yashatse kutwibutsa ko isi ikeneye kwakira no kuyoboka Jambo w'Imana. Erega uwo Jambo Bikira Mariya dusaba kwakira no kubera umuyoboke ni wa wundi Yohana intumwa yatubwiye ko mu ntangiriro ya byose yariho, kandi ko yabanaga n'Imana kandi akaba Imana. Niwe twabwiwe ko byose bikesha kubaho, kandi ko nta kiremwa na kimwe cyabayeho kitamuturutseho. Abashaka kubisoma mwabisanga mu Ivanjili ya Yohana umutwe wa mbere kuva ku murongo wa mbere kugera ku wa gatatu. Mbese koko ninde utayoboka uyu Jambo uvugwa hano? Ты не давай шагу.
Duhinduke tuyoboke jambo nkuko nari maze kubibabwira Bikira Maria wigaragaje kibeho agira ati ndi nyina wa jambo ntabwo kwari ukwimenyesha abantu gutyo mu rugo buryo ahubwo iryo sino bwaryo numushinga umushinga uduhamagarira guhinduka kandi rero se nyina wa jambo ubundi cyo ari kuduhamagarira bwa mbere niki kitari nk'icyo Yesu umwana we ndavuga uwo jambo nyine yaduhamagariye yagitangira ubutumwa bwe ababishaka muzabirebe muri Mariko umutwe wa mbere umurongo wa 14 kugera kwa 15 aduhamagarira guhinduka ngo nimuhinduke mwemere inkuru nziza nta gitangaza rero ku mubyeyi we nawe agihinguka kibeho yadusabye guhinduka ariko akabivuga mu mvugo izimije kandi rwose yuje ubukungu bwinshi kwakira no kuyoboka jambo rero niko guhinduka nyakuri wakiriye jambo uwamuyobotse aba yahindutse koko bavandimwe muteze amatwi iki kiganiro niba mu izina nyina wa jambo ribumbiye mu butumwa bwo kwakira no kuyoboka jambo ntabwo byaba bitangaje ko mu bihe byakurikiye ibonekerwa rya mbere cyane mu bonekerwa ya Natalia tuvuge nko kuri 17 Nyakanga 82 no ku itariki ya 3 Kuboza muri 83 ntacyaba gitangaje ko Bikira Maria yabarakomeje kuduhamagarira guhinduka kuko izina cyangwa inyito nyina wa jambo bwayo yaduhamagariraga nyine kuyoboka jambo noneho mu mabonekerwa yakurikiyeho agenda bitubwira noneho mu buryo bukeye kandi bwumvikana ati nimuhinduke nimuhinduke ndetse aza no kongeraho ati nimunahinduke inzira zikigendwa kuko nimudahinduka muzagwa mu rwobo ubwo butumwa buracyafite agaciro uyu munsi kuko urebye uko isi yacu igenda nitugumya kugendana nayo ibi bidushukisha tukabikurikirana nta gisibya tuzagwa mu rwobo amahirwe tugira nuko dufite umubyeyi udukebura n'uwo akaba kidukebura ariko se iyo mvuze ngo Bikira Maria dukangurira guhinduka ngo tuyoboke jambo ubundi guhinduka bivuze iki mu byukuri rero muvandimwe wanjye unyumva mubyeyi nawe inshuti wumva iki kiganiro burya guhinduka n'uguhindukira ukareba mu cyerekezo kimwe n'Imana ukareka kureba mu cyerekezo cy'umwijima n'ibibi ahubwo ukareba mu cyerekezo cy'urumuri rw'Imana urumuri rw'ijambo ryayo urumuri rw'ukuri kwayo hanyuma rero iyo wahindukiye ukareba mu cyerekezo cy'Imana uharanira iteka gusa na jambo kuko uwo jambo ari we Mana yigize umuntu niwe wenyine twigiraho gusa n'Imana kuko niwe rugero ruhamye uku guhinduka rero ni impano ntabwo biva ku mbaraga za muntu iyo mpano ihera mu mutima ikawenyegezamo igicaniro cy'urukundo ndavuga rwa rukundo rumwe twabuganijwemo na Roho Mutagatifu ababishaka muzabisomwe mu ibaruwa ya Pawulo yandikiye Abanyaroma mu mutwe wa 5 ku murongo wa 5 maze cya gicaniro cy'urukundo twabuganijwemo na Roho Mutagatifu kikabyuka tukagira ikinyotera mu mutima abenshi icyo gihe ntituba tuzi nibirimo kuba ahubwo wumva gusa uryohewe no kubaho muri Nyagasani
Bidatinze rero iyo mpana isesekara mu bwenge maze yagera mu bwenge ikabugaburira ukuri nyakuri ikabugaburira wa wundi wavuze ngo ndi nzira kandi ndi ukuri ni nanjye bugingo maze wamara kumuhishurirwa ukamukurikira udaseta ibirenge. Iyo rero iyo mpano yamaze kugera mu bwenge ikaguhumurira ikwereka imigenzo myiza mbonezamana ndetse n'imigenzo myiza mboneza bupfura isakara no mu mutima nama wa wundi ugena ngo ya migenzo myiza ndayikurikiza ya migenzo myiza mbonezamana ndayicamo ndayubahiriza ya migenzo myiza mboneza bupfura ndayubahiriza cyangwa se nzayubahiriza igihe cyose cy'ubuzima bwanjye. Iyo mpano rero igeze kuri iyi ntera wayihaye ikaza asigara asa na jambo wakoraga icyiza aho anyuze hose. Abatari babizi ko ari uko jambo yabagaho muzabisome mu byakozwe n'intumwa umutwe wa 10 umurongo wa 38 ngo yakoraga ibyiza aho anyuze hose. Kuyoboka jambo cyangwa guhinduka tukamubera umuyoboke nkuko nari maze kubibabwira nukwakira ya mpano y'urukundo mu mutima rumwe rugurumana rukarutugurumanamo rukadukongezamo igicaniro gikomeye cy'urukundo rw'Imana n'urwa mugenzi wacu maze rwamara kudusabamo rukatwereka icyiza cyo gukora umunsi ku wundi rukatwereka ukuri rukatwereka inzira y'ukuri tunyuramo iminsi yose y'ubuzima bwacu. Mubyeyi muvandimwe nshuti uteza amatwi iki kiganiro reka ngutungire agatoki nkurangire uko umutima wakiriye iyo mpano yo guhinduka ubuteye. Uwo mutima wayobotse jambo uzawubwirwa nuko usigaye uhihibikanwa mbere ya byose n'ikintu cyangombwa mu buzima kimwe gihoraho ubuziraherezo ntigihitanwe n'ibyihitira. Icyo kintu kimwe cy'ingenzi ni uguha Imana umwanya wa mbere no kunga ubumwe nayo. Ngiki kikubwira uwahindutse. Uwahindutse akayoboka jambo aha Imana umwanya wa mbere mu buzima bwe kandi akunga ubumwe nayo. Mbese ni nka kwa kundi umutima wa Mariya, Mariya mushiki wa Lazaro, umutima we ntiwigeze uhangayikira ikindi kintu icyo ari cyo cyose muri bimwe bihita ntibirambe. Mu gihe Nyagasani Yezu yari yabasuye uretse kwicara iruhande rw'ibirenge bye no kumutega amatwi ubudatuza. Mbese imitima yabo yasaga nk'iyahuye.
ibyo muzabisanga mu Ivanjili ya Luka umutwe wa 10 umurongo wa 38 kugera ku wa 42. Ibi ariko ntibikuraho ko ibyo mwene nyina Marita yahihibikanagamo nabyo byari ingenzi, ariko mwene ibyo iyo bitwaye umwanya wa mbere mu buzima bikawimuramo Imana biba bibaye bigirwa mana. Ni nacyo cyaha benshi tugwamo, niyo soko y'umwijima utubundikiye uyu munsi. Watwashyirwamo rero n'impano cyangwa singabire yo guhinduka umutima akaba umuyoboke wa jambo, akunda Imana bitagereranywa. Ibyayo nabyo biramunezeza, akaba wa muririmbyi wa Zaburi akumva nta kindi yasaba Uhoraho uretse kwiturira mu ngoro y'Uhoraho iminsi yose y'ukubaho kwe. Aya magambo nayo muri Zaburi ya 26 umurongo wa 4. Nkoresheje imvugo yacu yo kugereranya, ni nka kwa kundi iyo ukimara kwinjira mu rukundo, ubwo ndabwira abakuze banyuze muri urwo rugendo cyangwa se bafite experience, iyo wageze mu rukundo n'uwo weguriye umutima wawe, wumva utabaho atari utarya mudasangiye cyangwa ngo ube wahirahira ube mu byo atazi cyangwa adakunda. Ibuka kwabe bose iyo byagenze gutyo wumva bakunze, n'inzira zijya iwabo ukumva zose zitambika naho mukuri zaba zicuramye cyangwa se zihanamye. Umuntu wahindutse akayoboka jambo nawe niko abaho, yumva birebana na jambo byose, yumva birebana n'Imana byose abikunze. Inzira zijyaho Imana ituye ntizijya ziterera cyangwa ngo zimanuke, ahubwo yumva zitambitse kuhagenda ntizivuna. Ni nayo mpamvu abahindukiriye jambo, abanywanye na jambo, bya bindi tuvuga ngo kujya ikibeho biragoye, kuri bo biba byoroshye cyane no kujyayo n'umunyenga. Ahubwo abitegura, nimwitegure neza kuko iminsi yageze. Samangu uzira nenge kwemera kudashidikanya Maria mwari wa Siyoni urumwami kazi kitego mubagore wose Maria mutoni usumbya sumugisha uwimana yise nyina ujine mani mwe utamirije ikuzo urumani kazi. Mubyeyi, nshuti, muvandimwe wanjye unyumva muri aka kanya, intero yacu uyu munsi iragira iti duhinduke tuyoboke jambo. Dore ikindi kizakubwira ko wayobotse jambo cyangwa se umuvandimwe wawe yayobotse jambo. Uwo nguwo uzamusanga arangwa n'urukundo ruzira imbibi. Mu by'ukuri umutima wayobotse jambo ugira urukundo ruzira imbibi izo arizo zose zitandukanye ijuru n'isi, zibi zibihe n'amateka, zibe za zindi z'isano y'amaraso,
zibiza amoko aya dushenye, zibiza amadini aya dukunda, zibiza amashyaka cyangwa ibihugu dukomokamo, zibiza ubukire cyangwa ubukene, ndetse n'izindi nyinshi ntarondoye. Umutima wahindutse ukayoboka jambo. Niwo wari mu gituza cy'umunyasamariya w'impuhwe, warenze imbibi z'amadini, arenga iz'amoko n'inkomoko, maze atabara umugenzi wavaga i Yeriko ajya i Yeruzalemu, akagwa mu gico cy'abajura, bakamwambura, bakamuhondagura, bakamusiga ari intere. Ibyo muzabisanga muri Luka umutwe wa 10 umurongo wa 29 n'uwa 30. Uyu munyasamariya w'impuhwe navuga ko ari we muntu udushushanyiriza kuko wahindutse akayoboka jambo. Ndavuga wahindutse akayoboka Imana igisa umuntu. Uyu mutima rero ni uwiyumvamo. Ndavuga umutima warenze z'imbibi zose uzaba warahindutse koko. Nubona n'uwawe, nubona na mugenzi wawe, uzamutungira abandi agatoki bamwigane, kuko uyu nguyu azaba ari mu nzira nziza imujyana aho azasana jambo, kandi usana jambo ni uzabana nawe ubuziraherezo. Uru rukundo agira ntiruzira imbibi gusa, ahubwo agira n'urukundo rwihangana. Wow, impano yo guhinduka akayoboka jambo ari nacyo mbakangurira uyu munsi, kandi nanjye ntiretse, dore ko ndi umwe muri mwe. Uwo nguwo atangira gukunda urukundo rwihangana. Uwageze kuri iyi ntera aba yatangiye gusa n'Imana, ya yindi twabwiwe mu byanditswe bitagatifu itinda kurakara kandi ikagira urugwiro. Mwimuka Misiri umutwe wa 34 umurongo wa 6 ibi turabibwirwa. Iyo Mana ubutangiye gusa nayo, iyo wayobotse jambo, ni ya Mana yihanganira uyicumuyeho n'uyiteyeho hejuru. Iyi niyo Mana Abayisiraheli bari barayotse mwasanga mwibarura umutwe wa 14 ku murongo wa 18. Ariko munyumve neza, munyumve neza bavandimwe banjye. Iyo mvuze urukundo rwihangana, iyo mvuze kwihangana, ntibisobanuye ko ari ukwemera ko bahora bakugirira nabi, cyangwa se kwihanganira ko baguhohotera ku mubiri. Sino kwemera ko bagufata nk'igikoresho ngo ubyihorero winumire. Ahubwo ku kwihangana mvuga gushingira cyane ku kwemera ko umubano wawe n'abandi ushobora kuzama agatotsi, maze ubuzima bugakomeza. Kandi kabo mubana atari intungane zizira amakemwa. Kwihangana mvuga ahangaha ni ugukomezwa no kutishyira imbere ngo wumve ko ugushaka kwawe ariko kwakorwa konyine nk'abandi batagira ugushaka. Bibaho rimwe na rimwe ko twikomeza tukagira ngo iyi si nitwe tuyituyeho twenyine. Uwahawe impano yo kwihangana, uwahawe impano y'urukundo rwihangana, amenya ko n'abandi bagira ibindi bitekerezo, amenya ko n'abandi bagira icyo bashaka, akabihanganira niyo yumva bitajyanye n'icyo washaka. Uzamenya ko watangiye kugira urukundo rwihangana, ubwo icyitwa ubwisharirize cyose, umwaga, uburakari n'intonganya no gutukana, kimwe n'icyitwa ububisha cyose, bizaba byacitse muri wowe. Ibyo sijye ubivuze,
nubishatse wabisanga mu Banyefeso umutwe wa 4 umurongo wa 31 aho ko kuba warabonye urukundo rwihangana umuyoboke wa jambo uwahindutse akayoboka jambo nongere mbisubiremo ntarangwa n'ikitwa ubwisharirize cyose ntarangwa n'umwaga uburakari n'intonganya ntarangwa no gutukana ndetse n'ikitwa ububisha cyose aba yaragishyize ku ruhande erega niyo cyaba kitarakurandutsemo ariko ukaba warateye intambwe ukivamo iyo nayo n'inzira yo guhinduka tera gatambwe ugana imbere izindi jamba zaziguterera dore kandi kizakubwira ko wahindutse hanyuma ukaba urimo kubako kumuyoboke wa jambo nyakuri nuko ugira urukundo rutagira ishyari mubyeyi muvandimwe nyumva ishyari ni ishyano riradusenyeye ntawe nigeze mbona ryungura waba yaramubonye azantungira gatoki uwo nguwo azaba adasanzwe mu by'ukuri rero uwatashywemo n'ingabire yo kuyoboka jambo by'ukuri ntabwo yihangana gusa ahubwo yangabire imurimburamo imizi y'ikitwa ishyari cyose iyo mvuze ishyari ngira ngo murabyumva mba mvuze ka kababaro gaterwa n'ibyiza undafite ibyiza mugenzi wawe afite ibyiza uwo mungana afite ibyiza uwo mukorana afite ibyiza uwo mwakoranye urugendo afite bikakubabaza iyo mvuze ishyari mbavuze yamba mutima ituma umuntu yihugiraho mu gihe urukundo nyarukundo rw'urutuma umuntu asohoka muri we ngo asange abandi ikindi kizakubwira ko ingabire yo guhinduka no kuyoboka jambo yatashye mu muntu nuko yumva amerewe neza kubera ko gusa mugenzi we amerewe neza uwo imizi y'ishyari ibitangiye kumurimbukamo maze yajya kuryama ijoro riguye akiyumvamo akanyamuneza kamwe gaterwa no kuba hari abo yabereye impamvu yo guhirwa uzamubwirwa kandi nuko yemera ko buri wese agira impano zitandukanye n'iz'abandi kandi ko inzira z'ubuzima nazo zitandukanye uzasanga iteka azi inzira yagomba kunyuramo kugira ngo agire ihirwe n'umunezero kandi akareka n'abandi bakabona inzira zabo ntiyitambika mu byabo ntiyiziringa mu byabo ngo akunde agire ihirwe abandi baribure ahubwo ihirwe rye nuko abandi bahiriwe dore uwayobotse jambo dore uwahindutse by'ukuri dore koko urimo kugenda sa n'Imana nyenyeri yobora yanjye bwiza utatse ijuru Mariya mubikira witonda urumwamikazi Itego mu bagore bose Mariya Mutoni usubya bose umugisha Uwimana yise nyina Ujine mani mugwe utamirije ikuzo urumwamikazi Kugana gasubizwe nyuma Mawe twese duhungiraho Mariya utabara wababaye urumwamikazi Itego mu bagore bose Mariya Mutoni usumbya bose Uwimana yisee
benshi muvandimwe muteze amatwi iki kiganiro nongere mbisubiremo wowe nanjye reka duhinduke tuyoboke jambo iyo mvuze jambo ni wa wundi nyine wabanaga n'Imana kandi akaba Imana nkuko Yohani yabitubwiye nari ndimo mbabwira ikiranga umutima wayobotse jambo nari mvuye ku rukundo rutagira ishyari none ngeze ku rukundo rwitangira abandi icyo ni ikimenyetso gikomeye cyane kiranga umuyoboke wa jambo kugira ngo uzamenye neza ku mutima wawe wakiriye ingabire y'urukundo ikawuhindura mushya ugasa nk'uwa jambo uzabisuzumire nanone kuri iyi ngingo ikomeye urukundo rwitangira abandi mu by'ukuri rero nusoma neza igisingizo cy'urukundo cyanditswe na Paulo Mutagatifu mu ibaruwa ya mbere yandikiye Abanyakorinto n'umutwe wa 13 ku murongo wa 4 uzasanga uyu mwanditsi ashimangira ku rukundo atari amarangamutima gusa ahubwo ko rugomba kumvikana mu gisobanuro cy'inshinga gukunda mu gihe biri bikavuga gukora icyiza ibi rero bishimangirwa nibyo mutagatifu Nyasu wa Loyola yavuze ati urukundo rugomba kugaragarira mu bikorwa kurusha amagambo ni muri ubwo buryo rero rushobora kwera imbuto kandi rugatuma dushyira mu bikorwa umunezero wo gutanga twumva ubwiza n'uburemere bwo kwitanga byimazeyo tutizigamye nta kiguzi ahubwo tunejejwe gusa no gutanga no gukorera abandi uwayobotse jambo uwahindutse akayoboka jambo aturwamo n'umutima w'urukundo rwitanga rukitangira abandi ese ubundi ubunatinya kuvuga ko uwahindutse muri ubu buryo akayoboka jambo muri ubu buryo navuze sinatinya kuvuga ko aba yamaze kuvuga cyangwa se aba yamaze kuba rwa rurabo rwiza Bikira Mariya yatubwiye ruhumurira hose na bose iyi ngingo nayo wenda tuzayigarukaho ariko izi ntambwe duteye ziratwemerera koko kuvuga tuti uwahindutse akayoboka jambo aba yinjiye muri za ndabo nziza Bikira Mariya yatubwiye zihumurira hose na bose nicyo mbifurije nicyo nkwifurije nicyo nange niyifurije ngo tugumye dutera gatambwe dusana jambo duhinduka umunsi ku wundi kugira ngo umutima wacu ube nyine nka kuriya twahoze tuvuga ugira urukundo ruzira imbibi ugira urukundo rutagira ishyari ugira urukundo rwitangira abandi kandi rukihanganira byose mvuze indabo nziza zihumurira hose na bose nibuka ko ku murwa mwiza wa Bikira Mariya hakenewe ubusitani zo ndabo nyine zizajye zirabirizamo ndavuga ubusitani bwagutse ndavuga urugo rugari rw'umubyeyi ni nayo mpamvu maze iminsi mutwumva mwumvise umwepiskopi wa diocese ya Gikongoro Musenyeri Celestine Hakizimana abibakangurira cyane adukangurira kwagura ubwo busitani bw'umubyeyi kugira ngo indabo ze nziza zimwe zihumurira hose na bose zibone aho zabiriza ubuyobozi bw'ingoro ya Kibeho bumaze iminsi bubibakangurira nange uyu munsi nunze muryabo mubyeyi nshuti muvandimwe wowe nyine wiyemeje kuba umuyoboke wa jambo wowe rurabo rwiza ruhumurira hose na bose
reka twese tugira uruhare mu kwagura ahantu ibikorwa by'ingoro bigomba kwagukira. Twarabikanguriwe kubera ko bigaragara ko aho ibikorwa by'ingoro biri habaye hatoya hatagihagije. Ni muri urwo rwego umwepiskopi yagennye ko aho ibyo bikorwa bibera hakwagurwa, ariko ubu ngubu hakaba hatuwe n'abaturage ndetse hamwe n'imitungo yabo. Muri urwo rwego uyu munsi hakenewe byihutirwa ubushobozi bw'ingurane buhanye n'amafaranga y'u Rwanda miliyari 300,000,500, tuvuga miliyari 300,000,000. Ayo rero twisuhuza kuyabona vuba kugira ngo bwa busitani bw'indabo nziza zihumurira hose na bose bwagurwe nazo zibone aho zirabiriza. Kubera rero ko ingoro ya Bikira Mariya yonyine ntaho yakwigeza muri icyo gikorwa, Musenyeri Celestini yaratwiyambaje twese ndetse yiyambaza n'inshuti z'uwo mubyeyi n'abandi bose b'umutima mwiza kugira ngo duhagurukire twese iki gikorwa cy'ingirakamaro. Mwahawe cyangwa se muzagezwaho aho muzanyuza inkunga zanyu mu miryango remezo, mu maparuwasi, ndetse hari n'udukarita mwohererejwe cyangwa se muzohererezwa. Tubereka amabanki muzashyiraho inkunga yanyu nka Koje Banke, nka Banke do Kigali, ndetse na Banke Populaire na Rimu ya Gikongoro, ndetse n'ahandi hari na Momo Pay. Ibyo byose rero muzakomeza kubigezwaho, maze ubundi urugo rw'umubyeyi wacu turusane, turwagure bwa busitani bwiza buzaturema indabo nziza zihumurira hose na bose, zizaturemo imitima yahindutse ikayoboka jambo. Mubyeyi nshuti muvandimwe waruteze amatwi iki kiganiro, naha ngisozereje tuzakomeza ubutaha. Mwari kumwe na Padiri Eugene Niyonzima. Tumenye inyigisho za Kiliziya. Urashaka gusobanukirwa n'amahame ya Kiliziya? Waba se ugishidikanya ku nyigisho Kiliziya tugezaho? Tega amatwi ikiganiro Tumenye inyigisho za Kiliziya.